Mu makuru y'ubukungu abasesengura iby'ubukungu baravuga ko raporo zikomeje gushyira u Rwanda ku myanya y'imbere zidakwiye gutuma u Rwanda rwirara ngo rwagezeyo ahubwo zikwiye gutuma rukora cyane kurushaho. Nyuma y'uko raporo ya CPIA ya Banki y'Isi yongeye gushyira u Rwanda ku mwanya wa mbere mu bihugu bifite ingamba na politiki byiza bigamije guteza imbere ubukungu bwa Afurika. Placide Ngirinshuti arakomeza. Raporo nshya yiswe CPI Afurika yongeye gushyira u Rwanda ku mwanya wa mbere n'amanota n'ico kimwe kuri atandatu. Abakora iyi raporo bashingira ku bipimo bine by'ingenzi birimo imicungire y'ubukungu, ishyirwa rya za politike zorohereza ubucuruzi n'ishoramari, politike zo guteza imbere uburinganire kuri bose ndetse n'imicungire y'inzego z'abikorera n'ibigo byigenga. Aho hose u Rwanda rwagize amanota ari hejuru ya kane, ariko aho rwagize menshi kurusha ahandi ni mu rwego rwo guteza imbere uburinganire kuri bose, aho rwagize amanota ane n'ibice bine ndetse no gushyiraho politiki nziza ku bucuruzi n'ishoramari rwahawe amanota ane n'ibice bitandatu kuri atandatu. Na amanota meza ukurikije n'ibindi bihugu byo muri Afurika, kuko nta kindi gihugu gifite amanota arenze atatu n'ibice icyenda, ariko ntabwo bihagije kuko hari byinshi bikeneye kongera gushyirwaho imbaraga kugira ngo amanota akomeze kuzamuka kurushaho, nkuko bisobanurwa na Strato Habyarimana impuguke akana umusesenguzi mu by'ubukungu. Ntabwo twagombye kwishimira gusa ngo hose turi hejuru ya moyenne, oya. Twebwe nk'abanyarwanda tugomba kuvuga ngo ni gute ahubwo hose twajya tugira gatanu. Niba hari ibintu batuneza ntagarukira ko batwanga, no kugira ngo twimijire amagafu bavuge bati hano haracyakeneye gukorwa iki niki. Nge nkeka yuko dufite ubushobozi kandi hari amahirwe yuko nibyo bintu turi kuvuga yuko tukiri kuri gatatu ngo moyenne ni gatatu. Twagombye kureba n'ukuntu hose twagira no kuri gatanu kandi ibyo bintu birashoboka. Umugano wa Afurika uratanga icyizere ko mu biri imbere uzakomeza gutera imbere mu bukungu mu gihe leta z'ibihugu zikomeje gushyiraho ingamba na politiki byo guteza imbere abikorera nk'uko byemezwa na Banki y'Isi. Perezida w'itsinda rya Banki y'Isi Ajay Banga yemeza ko ubukungu bwa Afurika butanga icyizere cy'ejo hazaza kubera umubare munini w'abakiri bato. Aha yari mu nama iheruka kubera i Washington DC muri Amerika mu kwezi kwa kane muri uyu mwaka. I believe that the future of Africa nizera ko hazaza ha Afurika n'imirimo y'abakiri bato bizashingira ku bintu bitanu by'ingenzi. Icya mbere ni ingufu, icya kabiri ni ibikorwa remezo, icya gatatu ni ubuhinzi bushingiye ku buhinzi n'ibiribwa. Kwihaza mu biribwa ni ikintu cy'ingenzi cyane mu bucuruzi no gutanga imirimo kuri benshi. Icya kane ni ubukerarugendo, icya nyuma ni ubuvuzi. Aha twicaye muri iyi nama buri wese ari no gutekereza ubuzima bwiza, gutekereza kuri ibi bintu uko ari bitanu. Ingingo nyamukuru ni uko tudafite ingufu z'amashanyarazi zidahenze kandi zigera kuri benshi, nta kintu cyakorwa ngo gishoboke. Raporo ya CPIA yari byo Country Policy and Institutional Assessment, magambo arambuye y'icyongereza, isesengura politiki zitandukanye zigamije iterambere n'uruhare rw'ibigo by'abikorera mu bukungu bwa buri gihugu muri ibihugu bya Afurika byose. Mu myaka icumi ishize u Rwanda rwakunze kuza mu myanya ya mbere n'amanota ari hejuru ya kane kuri atandatu. Raporo y'uyu mwaka ibihugu byinshi byo munsi y'ubutayu bwa Sahara bifite amanota atatu n'igice kimwe nk'impuzandengo rusange. Ibindi bihugu bikurikira u Rwanda kuri raporo ni Benin, Cape Verde bifite amanota atatu n'igice cyenda, mu gihe Togo na Cote d'Ivoire byo bifite atatu n'igice umunani. Ibihugu biza ku myanya ya nyuma ni Sudani y'Epfo na Eritrea bifite inota rimwe n'ibice birindwi. Placide Nshuti, Kigali.